Yes, reka mbashimire cyane kandi mbaye ikaze mwese mudukurikirana kuri No Max TV. So ni No Max TV rero kandi ni technology nk'ibisanzwe tubagezaho technology itandukanye ndetse n'ubundi bushakashatsi bwinshi butandukanye tubagezaho kuri No Max TV. So nk'uko bisanzwe rero burya hari partner cyangwa se password ushobora gushyira muri telefone yawe ku buryo uwari wese ashobora guhita azayabona telefone aho ayisanze akaba yakuramo password uko yishakiye, cyangwa se wataye telefone yawe ku buryo ahita akuramo partner cyangwa se password akayinjiramo byoroshye. Ariko hari n'izindi partner cyangwa se password umuntu adashobora kuba yahita akuramo uko yiboneye. So twabateguriye partner eshanu ku buryo nta muntu izo partner ashobora kuzivumbura uwari wese. Telefone wayitaye, telefone wayishyize ahantu ari hose. Yes, telefone wayishyize ahantu ariho hose nta muntu n'umwe ushobora kwitaza ngo abe yatahura cyangwa se ahite yinjira muri telefone yawe, kuko password cyangwa se partner washyizemo iba ikomeye, ntabwo ari buri wese wabasha kuyinjirira. So tugiye gutangira rero, reka nkubwire ngo kura subscribe niba utarayikora kugira ngo ujye ukomeza ukurikire No Max TV byinshi kuri technology, ukore like kuri video ndetse ukore na share kugira ngo dukomeze kubana. Ikindi tugitekereza muri comment hano kuri No Max TV niba ari kibazo cyangwa itegeko ngo tubashe kuba twagusubiza. So tudatinze reka dutangire, ariko nkwibutsa ko ubundi burya password cyangwa partner muri telefone n'ubwo ya partner ya password ibifite imibare ikurikiza. So urabizi ugiye gushyiramo password hose unyura muri security, muri phone security cyangwa se security and what security and location. Muri telefone yawe unyura muri security. So urazana muri security, hanyuma hano hari screen lock bwo ku locking iki ya telefone yawe. So nimba rukunga telefone yawe rero urana ko nje harimo nani kubera ko itali locked. So ngiye ku locking rero tutangira nizo partner turebe ese ni ye partner cyangwa se muri izo partner niye wakoresha kugira ngo ibe iri secure ku buryo nta muntu ushobora kuza ngo ahite yinjira mu kuyiboneye cyangwa se yinjire mu makuru yawe uko yiboneye. So reka tugende ilikeho. So ndagitamo pattern kuko niyo tugiye gukoresha kugira ngo turebe iyo pattern. So mwibutsa ko i pattern ushobora kuba wahinduramo na password cyangwa ukahinduramo pin yawe. So yes, reka ngande kuri pattern. Twagezeyo rero tugiye gukora izo pattern eshanu. Ukurikire neza kugira ngo uje urebe izo pattern ku buryo nta muntu ushobora guhita uzinjira ngo zivumbure izo pattern uko yiboneye, kuko ziragoye cyane, zindi complex ku buryo nta muntu waza ngo atahure agerageze agire gute. So abe yakuramo password cyangwa se pattern uko yiboneye. So iya mbere rero urabona ko izi ni urabona ko telefone ngo ifite imirongo itatu cyangwa se uburyo butatu haba mu gutambika ndetse no mu kumanuka, ngira ngo ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 then ukagera kuri 0 itari kugaragara hano ariko iba ihari. Aho mu gudrawinga partner yawe rero n'ubundi, reka iya mbere tugiye guheraho ni iyo kuza hano gahera hano kuri 2. So maze guhera kuri 2 tujya hehe kuri 4 ugakomeza ukajya ku murongo w'8 cyangwa se 8 ubwo no guhera hagati, then ugasubira kuri 7 hanyuma ukajya hehe. Yes, ukajya kuri 7 ubwo ni yes no kumanuka ka 2 4 ukamanuka ukagera ku 8 then ukajya kuri 5 hanyuma ugatujya hehe. Yes, ukajya kuri 5 then ukajya kuri kangahe kuri 7 hanyuma ukaza gusoreza hehe, ukaza gusoreza kuri 1. So ipatina nta muntu ushobora guhita aza ngo abashe kuba yatahura iyi patina uko yiboneye cyangwa se afindure uburyo bwose yiboneye. So iya kabiri rero ni iyi ni patina uhera kuri 7 number 7 7 ukamanuka kuri 5 hanyuma ukajya kuri 3 then ukajya kuri 2 hanyuma ukajya ku 8. So 8 ubwo turamanuka tuze hasi hanyuma ugahita usubira hehe ku 9 then
ukajya kuri gatanu hanyuma ugasoreza hehe ugasoreza kuri rimwe. So iyi niyo partner yindi ya kabiri atashobora kugira umuntu waza ngo avumbure uko yiboneye. So hanyuma partner ya gatatu rero tugiyeho urahera kuri rimwe hanyuma uze kuri gatanu then uje ku icyenda hanyuma uje kuri kane so then uje ku munani se then nyuma kujya ku munani ubwo yes urasubira hehe usubire kuri kabiri hanyuma uje kuri gatandatu then uje kuri gatatu hanyuma uze gusoreza hehe uze gusoreza kuri karindwi. So iyi niyo yindi partner nta muntu ushobora guhitaza ngo avuge ngo iyi partner agiye kwitahura cyangwa se agiye kuyinjiramo uko yiboneye. Byagorana ariko kugira ngo uwo ari wese ahite yinjira muri iyi partner ayifatishe uko abonye telefone ayisanze aho ngaho. So indi rero ni yaka nditugezeho niyo uraza guhera kuri kane. So tuhera kuri kane tugire ku munani hanyuma tujye kuri gatanu tujye kuri kabiri hanyuma tujye kuri gatandatu tujye kuri gatatu then tujye ku icyenda hanyuma tujye kuri duhita dusubira kuri gatanu then tujye kuri kangahe tujye kuri karindwi. So ingi yes tuje kuri karindwi then duze gusoreza hano kuri rimwe. So iyi nayo ni ndi partner udashobora kuba wakuramo uko yibone cyangwa se nguze uze gufindura cyangwa se uze kugerageza kuri telefone uze ugerageza utazi ngo birajya birava he atari wayishyizemo ngo upfe kuyikuramo uko wiboneye kuko nawe ari ubwawe ari wayishyizemo byagorana kugira ngo uzayikuremo kuko bisaba kuba warayimemoreje cyangwa se wara blotse imibare mu mutwe warafashe imibare yose mu mutwe ku buryo ntacyo na kimwe ushobora kugira gute kwibagirwa. Izi partner uramutse uzishyize muri telefone yawe na ubwawe wazibagirwa. So iya nyuma ariko bateguriye niye kabiri ushobora kuza hano kuri kabiri ukaza kuri rimwe then ukaza kuri gatanu hanyuma ukajya kuri gatatu hanyuma ukajya kuri gatandatu then 8 ukajya ku munani hanyuma ukajya kuri karindwi hanyuma ugasubira ku munani then ugasoreza ku icyenda. So iyi nayo iragoye cyane ku buryo byakugora kugira ngo uzafindure iyi pattern cyangwa se uvuge ngo nahereye hanagize gute. So bisaba igihe kugira ngo uzabe wayifata mu mutwe cyangwa se ube wayikoresha muri telefone yawe. So n'izi pattern rero zigera kuri eshanu twabateguriye z'ingenzi gusa hari n'izindi pattern nyinshi tuzajya naturagezaho ariko izi nizo twabahitiyemo z'ingenzi kugira ngo kura subscribe niba utarayikora ukora like kuri video ndetse niyo zigera kwa kugira ngo ukomeze ukurikire tekinoloji hano kuri No Max TV kugira ngo ukomeze ubane natwe ukore share kugira ngo agere ku bantu benshi. Ikindi niba ufite igitekerezo cyangwa se inyunganizi utwandikire hasi muri comment kugira ngo tubashe kuba twagusubiza tukomeze kubana nawe. Ushishikariza kuri cya video y'ubutaha tuzatukwereka ni gute noneho wakuramo partner cyangwa se password muri telefone mu gihe wayibagiwe udashobora kuba wayinjiramo. Ndabashimiye cyane rero mukomeza mutuku cyane kuri No Max TV turabakunda cyane. Ciao nakagaruka hano kuri No Max TV muri technology.